Igihombo gikurikiye gusarura. Gupima umunyu urwego rwohejuru rwa 3D. Kugirango ubike ingano zawe ugomba kubanza kuyumisha, ariko ugomba kandi kumenya neza ko ingano zawe zumye bihagije kugirango ubike. Niba ingano zawe zitose cyane bizatakaza ubuziranenge mu bubiko. Muri animasiyo ikurikira tuzasobanura uburyo bwo kugenzura kugira ngo tumenye nimba ingano zawe zifite urwego ruto ruhagije kugira ngo ubibike. Ibinyambeke bigomba kuba bifite ubushuhe bwa 14% cyangwa munsi yo kubika. Ibishyimbo bigomba kuba bifite ubushuhe bwa 12% busukuye cyangwa munsi kugira ngo bibikwe neza. Ingano zirakomera uko zumye. Ushobora gukoresha umunyu kugira ngo umenye nimba ingano y'ubushuhe bw'ibinyampeke buri hejuru cyangwa munsi y'isuka 15%. Umunyu wumye uzakuramo ubushuhe buva mu ngano. Hano tuzasobanura uburyo umunyu ushobora gukoreshwa kugira ngo umenye ubuherere bw'imbuto zawe. Uzakenera icupa ry'ikirahuri ryumye rifite ubushobozi bwa mililitiro 750 cyangwa 3/4 bya litiro hamwe n'umutwe kugira ngo bikore neza. Uzakenera kandi ibiyiko 2 cyangwa 3 cyangwa garama 20 cyangwa 30 z'umunyu wa meza. Niba udafite agapira keza k'icupa ryawe, ushobora kurambura igice cya plastic hejuru y'ugurura hanyuma ukagitekesha umugozi cyangwa reberi. Uzakenera kandi ibiyiko 2 cyangwa 3 cyangwa garama 20 ageze ku 30 z'umunyu wa meza. Uzakenera kumenya neza ko umunyu wumye. Ushobora kubigeraho ushyira umunyu hejuru y'urupapuro rwa plastike izuba ryinji mu masaha 3 kugeza kurane. Menya neza ko uhindura umunyu muri aya masaha 3 kugeza kurane. Umunyu wumye ugomba gushyira mu bintu byumye bishobora gufungwa. Turagusaba gukoresha feri mu gihe usuka umunyu mu bintu byose. Shira garama 250 kugeza ku 300 z'ingano zawe mu icupa rya mililitiro 750. Noneho shiramo garama 20 kugeza kuri 30 z'umunyu wumye muri kindu hanyuma ufunge icupa neza hamwe n'umutwe wacyo. Uzakenera kunyeganyeza icupa cyane ku munota umwe, noneho usiga icupa kugira ngo uruhuke iminota 15. Niba umunyu ugumye imbere mu macupa uburimo ubuhehere bw'ibinyampeke byawe biri hejuru ya 15% kandi ndabwo ari byiza kubika. Ugomba gukomeza kumisha ingano zawe hanyuma mu gihe ingano zawe zumye ushobora gusubiramo iki kizamini hamwe n'uruziga rushya rw'umunyu wumye. Umunyu umaze kudafatana ku macupa, noneho ubuhehere bw'ibinyampeke bwawe buri munsi ya 15% hanyuma noneho umutekano wawe ubike ingano zawe. Ukoresheje ubuhanga ushobora kuzamura ubwiza bw'ibihingwa byawe. Ingano zawe zizagurishwa ku giciro cyo hejuru ku isoko.